Yemwe, mureke mbaregere umuntu uherutse kudutuka ku manywa y'ihanga, izuba riva, yandagaza Abanyafurika, abita abanyagihuru n'ibikoko bigomba gutangwatangwa kugira ngo bitazagira uwo bicamo kabiri. Uyu kandi si umuntu uwo ari we wese, oya, ni bwana Joseph Borrell. Uyu niwe mudiplomate nimero ya mbere mu bihugu byose uko ari 27 bigize Umuryango Umwe bw'Uburayi, European Union. Impamvu ni uko ariwe ushinzwe ububanyi n'amahanga bw'Ubumwe bw'Uburayi bwose. Uyu rero mu kwezi kwa cyenda kwa 2022 yavuze amagambo rwose njye n'umusangirangendo yadukomerekeje umutima, ariko yavugana ubuhanga, akeka ahari ko tutari buze kubifindura. Icyo gihe Joseph Borrell yarateruye ati: "Uburayi ni jardin, ubusitani. Twiyubakiye ubusitani, buri kintu cyose kigenda neza, ni uruhurirane rw'agatangaza rurimo ubwisanzure bwa politike, ubukungu bw'igisoryo n'imibanire myiza itunganye. Ikiremwa muntu cyaba cyarubatse gushyira hamwe ibyo byose uko ari bitatu, ahandi hasigaye ku isi si ubusitani? Kandi ndibaza mwese mubizi neza. Ndabeshya, Federica we? Ahasigaye ku isi, nako henshi hamwe mu hasigaye, si ubusitani, ahubwo ni mu bishyamba, jungle." Kugeza aho mwumvise ko avuga ko Uburayi bwaba ari ubusitani bwiza biyubakiye, ubwo ni paradizo itemba ibyiza byose, ariko hamwe mu hasigaye ngo nta gushidikanya ho ni mu bishyamba n'ibihuru by'ibirara n'ibihunyira. Uriya muntu yabazaga niba abeshya ni Federica Mogherini. Uyu baziranye cyane ku byo avuga, kuko uyu Mutaliyani kuva mu 2014 kugeza 2019 niwe wari ushinzwe ububanyi n'amahanga bw'Ubumwe bw'Uburayi. Bivuze ko Joseph Borrell yagiye muri uyu mwanya ari we wakoreye mu ngata. Ibyo avuga by'abanyagihuru, ntitwiriwe tujya gushakisha ngo ese mama buriya aravuga Abanyamerika cyangwa Abanyaziya. Hoya, byaba ari ukwigiza nkana. Nitwe banyagihuru, ngewe nawe uri kunyumva wa munyagihuru we. Mbere y'uko urakara, rindira uze kubikorera rimwe ubanje kumva ibyo ngo tugomba gukorerwa. Uyu mugabo avuga ko abanyagihuru, Abanyafurika, bagomba gukoronizwa byimbitse, ariko nabyo akabivuga ninura kandi aca inkerera mu cyamo, ati: And the jungle could invade the garden. "Rero mwa bantu mwe, aba banyeshyamba bashobora kuzatwinjirira muri jardin. Niyo mpamvu ba nyiri ubusitani bagomba kubyitondamo, bakabungabunga ubusitani bwabo, ariko ntabwo bazarindisha ubusitani ibikuta cyangwa kubyubaka. Namwe mwibaza ubusitani bw'amabengeza kandi buto buto bukikijwe n'ibiburagasani by'ibikuta birebire kugira ngo barinde ibinyeshyamba kwinjiramo. Ntabwo icyo cyaba ari igisubizo cyiza, kuko ibinyeshyamba bifite ubushobozi bwo gukura cyane. Rero ntiwabona urukuta rurerure rwo kurinda ibyo binyeshyamba mu busitani. Ubwo rero ba nyiri ubusitani bagomba ahubwo kujya muri iryo shyamba." The gardeners has to go to the jungle. Uyu mugabo ntugire ngo yasinze cyangwa amagambo y'intoranya yakoresheje ntayazi. Oya, uyu ni umunyabwenge waminurije mu bihugu byinshi birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubufaransa, Isiraheli n'Ububirigi, ku buryo afite impamyabumenyi y'ikirenga, PhD, mu by'imibanire n'ubukungu amaranye imyaka 48 guturuka muri.